Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende. Inyurwamo n'uyizi kandi yihanganye, afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo wahuriramo nabyo si bikeya. Iyi ni inzira y'umusaraba anyuramo. Amakuru nyine nari nzanye ni uko numvishe no mu rugo bari gupanga ko bagiye gushimuta Iribagiza. Nabyumvishe karema, niyo mpamvu tumwe nanaguhamagara. Nabuze umwanya wo kuba nagera mu rugo kuko mfite byinshi byo gukora hano mu rugo. Nyizera ngende, uzi ko njya nkubeshya se? Kubwira amakuru nizeye, niyo makuru mfite. Ko we uriho uravugana nawe? Aho mu rugo twaze tuvugana. Aho mu rugo Cyusa aje mate? Iribagiza aje mate? Ni uko nashakaga kubibabwira ikibazo nyine mfite cy'umuntu ko mama ajya arwara indwara y'igifu, kandi n'amafaranga afite bari kuyansaba nyine. None se izina rya Cyusa rijemo rite? Nyine ni kugusobanura ko nyine Eh? nashaka kubaguza amafaranga nyine, mbabwira ikibazo mfite, mpamvu ndi kuvuga ati ndabaza Cyusa cyangwa undi muntu wo mu rugo. Kandi sha wowe, ejo bundi ntibari bagiye kukwirukana? Sijya wagusabira imbabazi? Ni wowe. None urongeye gutanga amakuru hano, uba hano uri maneko? Oya. Uri maneko y'iriya famille? Oya. Dore uko ndeba, uraza ugaterefona ukabwira bariya bantu ibintu byose bikorerwa aha ngaha, nta soni? Yes, reka nanone nguhe ikaze. Nitwa Banina, ni ngiye tubana kuri Top Films. Nimba waramaze kuba ukora subscribe, nizere yuko wamaze kuburyoherwa n'ibihe byiza kandi bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi rero tugiye kuba tugaruka kuri filime Inzira y'Umusaraba, ndetse nawe wabashije kuba uyinyuraho ukareba ukavuga uti: "Ese ni ikihe kintu cyiza kizima nshobora kuba nakora kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane?" Muri kano kanya rero tugiye kuba twibanda cyane kuri episode yasohotse ya 47 kuri season ya kabiri. Mwaje kuba mubonamo ibintu byinshi cyane. Mwagiye mutwandikira muvuga muti: "Tubabarire dukorere YouTube channel, ni wowe ubasha gusesengura neza ino filime, maze kugira ngo tujye tuza tuhatangire ibitekerezo ndetse birusheho kugenda neza cyane." Twarabikoze rero kandi mwarabyishimiye cyane. Nimba waramaze kuba umunyamuryango ukaba warakoze subscribe, reka nkubwire ngo ni iby'agaciro kandi bigiye kuba biryoha. Ikiganiro ni iminota 5 ya filime Inzira y'Umusaraba. Akagutwara mukajya kwibanira, mukarwanira urukundo rwanyu. Uwo bita Iribagiza ababwira yuko iyo nkuru atari ubwa mbere ayumvishije kandi ari byiza cyane, ariko bitazoroha cyane kubera ko bishobora kuba byabashyira mu byago. Ku rundi ruhande, uwo bita Cyusa yibereye mu rugo, papa we aramuhamagara aramubwira ati: "Ngwino urebe ibintu wakoze, ngwino wakabyara we, ibi bintu wakoze bigiye kuba byadukoraho, ugomba kwisubiraho. Dore ibintu bakuzaniye," kubera ko ubita isimbi baba bamuzanye, barakuvuga bati: "Akira nawe utangire ufate inshingano, umenye kubyara ni iki, ese kubyara bisaba iki?" Ubita Rugema ubwoba bukomeje kuba bwinshi, ndetse Iribagiza nawe yaje kuba ashirika ubwoba, atangira kujya abaza ibibazo bigiye bitandukanye uno muryango, ababwira ati: "Mu byo mutekereza byose gukora, reka mbabwire yuko ntazigera nemera uwo mugabo murimo murashaka kuma. Njyewe nkunda Cyusa kandi ntabwo nzigera muhemukira kubera ko nta kibazo na kimwe mfitanye nawe. Reka rero nkubwire yuko kuva byose byatangira, uwo bita Cyusa yakomeje kuguma iruhande Iribagiza, aramubwira ati: 'Turi mu bibazo bikomeye cyane, ariko reka nkubwire yuko bizagenda neza, tukabana ndetse tukabana neza cyane.'" Rero kuno munsi ngiye kongera ngubwire yuko ngufitiye amahirwe akomeye. Nimba ufite YouTube channel ukaba ifite ibibazo bigiye bitandukanye, ugomba guhamagara company YouTube Solution Company Limited kugira ngo bagufashe, bakuzanire ya YouTube channel yawe ndetse banakurikirane ubuzima bwayo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Reka rero kano kanya nanone ngasoreshe no kuba nasoma ibitekerezo byanyu bigiye bitandukanye muba mwagiye muduhereza, kugira ngo tujye tumenye se abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba ni igiki muba mwatangaje kuri ino filime, kugira ngo bijye birushaho kumera neza cyane. Uwitwa Shadiani yo kwizerwa yanditse ati: "Kanyana, uri umuvandimwe mwiza cyane, njye ndagukunda cyane. Namwe mukunda mumukunda nimumereze uturayike." Uwitwa Mutesi Joyeze yanditse ati: "Abifuza kubona musaza wa Iribagiza ni mu like. We love you Iribagiza and Cyusa, Merry Christmas to you all." Urakoze cyane. Undi wita Mukare na Bade yanditse ati: "Number one, mume like, share na comment kuri Cyuzuzo TV Show." Undi nawe yanditse ati, yitwa Ukwitegetse Jeannette, yanditse ati: "Abumva ko Isimbi yakuramo iriya nda tumenyane." Undi wita Kamugisha nawe yanditse ati: "Ni ukuri ndifuza ko Inzira y'Umusaraba iva kuri Iribagiza bikajya ku muryango wa Nyiranambara. Abifuza ibyo ni mume like." Reka nkubwire ngo ikiganiro ni iminota 5 ya filime Inzira y'Umusaraba. Nimba warabashije kuba uyikurikirana, nizere yuko byakugendekeye neza cyane. Nitwa Banina. Igitekerezo cyawe ni ikihe? Ese ni ikihe kintu cyagushimishije muri ino filime? Ese nyuma yo kugushimisha, ni ikihe kindi ushobora kuba wavuga ko ari ikintu cyakunejeje? Reka ngushimire, njyewe tuzajya tubana, nitwa Banina ndetse ndagukunda cyane.